Vayo man. Gahumba se man. Bite byawe? Bujyana urahari. Ushaka kwa Karabudiyani? Reba uzamutse kano kantu. Ndi. Iyi nzu uri kubona hano imbere muri iyi nzira Ndayibona man. Gisenyi, urumva? Uhita ukomeza ruguru, urahita uhura n'igiti giteme, urumva? Uhita ukomeza uzamuke. Akuma. Uzamuke inzira, ndayibona, uyihirike, urumva? Urajya ngo Numara umurike inzu kuyihirika, y'abandi man. Urajya ngo umurike inzu y'abandi. Urahita ugera ku gakorosi, uhita ukata. None se man, reka nkubaze, uri kugira ngo umurike inzu y'abandi, niyisenye urayubaka? Umva kandi, ubundi uri kunyoboza, ushaka kugera hehe? Ushaka kugera kure? Niba ndi kukurangira inzira ntubyumve, ushaka iki? Wanditse nk'igenzi ngo nanjye nifitiye gahunda zanjye. Man, Uri kwigira. Mbabari undangira inzira. Ntabwo uri kumbwira ngo nsenye inzu y'abandi. We wandangiye inzira mwigendera, inzu ndasenya. Uragira ngo nsenye inzu y'abandi nyibaza iki koko? Ndangira inzira wowe nigendere, nawe ugende. Uragira ngo inzu y'abandi nyisenye nyibaza iki? Ubansanze ndi guhonda inzu y'abandi, ntabwo ko ntabwo. Kanya ese Ikinyarwanda, wumva Ikinyarwanda? Ikinyarwanda ndakizi. Umuntu Uri kumva ndi kuvuga Igifaransa. Hanyuma niba umuntu akurangiye inzira? Inzira yo ikundangira. None se man, kumbwira ngo nsenye inzu y'abandi, kundangira inzira ni ugusenya inzu wowe? Si ubundi wamuhirimbira, ubundi ubwo ushaka ibyo uri kumbaza n'ibyo ushaka, cyangwa hari ibindi bintu ushaka? Kundangira inzira wejya kwa Karabudiyani, siyo nagusabye wenyine. Mva mayiki, mfite ibintu byinshi byo gukora, urumva? Ndetse w'indamba. Mbabare ndangira basi, ngandangira, ndangira, ndangira. Ushaka Karabudiyani, inzira wayibonye. Urabona iyi nzu iri kuri iyi korosi, yihirike. Uri kubibona neza? Yihirike wowe, urumva? None se man, ninyihirika? Hanyuma igiti kiri imbere yayo mu ikorosi gutya, urumva? Uri kukibona? Giteme, urumva? Uragira Giteme. Ubwo si igiti ndagitema gute umuntu? Ubundi ni urwaye ase? Ubundi ushaka bite byawe? Uri kunyumva ibintu ndi kuvuga cyangwa ntabwo uri kubyumva? Ase man, ubu ndasenya inzu y'abandi, ndatema ibiti by'abandi, amaji y'ishyamba? Wowe ndangira, wowe ngiye gusa nindangira ndirwariza. Ndangira inzira nirwariza. Ubu ndasenya igiti cya, ndasenya inzu, mirika ibiti by'abandi, nshaka iki? We ndangira akayira, umbwira ati uraca aha, unyura ngaho, uhinguka kwa Karabudiyani. So ntabwo umuzi wa musaza? Dore yambara ibikote nk'ibi wambaye, ntabwo umuzi? Urabona ikote risa n'irya Karabudiyani? Urabona igipantaro, ubu iki gipantaro urabona atari nk'iki wa musaza wowe? Nibyo bikuzanye hano wahirimbira. Wowe urabona agasuti kanjye cyangwa utundi? Iyi ni ipantaro basi. Ushaka kwa Karabudiyani cyangwa ni ibintu ushaka? Mvanye. Urabona uriya muhanda uvuye muri Roma, urawuzamuka, urumva? Tugera mu Gasabo haruguru yaho, urumva? Uhita ukomeza, uhita ufata uwundi ugera ku Kimironko. Manza wumve we wandusire, kuki utari kumva ko umuyoba? Niba nakweretse inzira ya hafi ntuyumve, kuki utari kumva ibindi ngiye kukubwira? Kamubwira ibindi ko bigoranye n'ibyo uri bwumve neza. Ariko ntongeye kumbwira ngo nsenye inzu y'abandi bantu. Ujya unyumvira nawe, ujya unyumvira. Manza wumve ibyo mubwira. Urazamuka, urumva? Kwa Karabudiyani ni hepfo yo mu Gasata, ruguru y'umuhanda, urumva? Impande ya kiliziya, ruguru ya sitasiyo ya polisi, hepfo y'umuhanda w'i Kanombe. Ni aho ngaho. Hasi ndangira gutyo, utambwiye ngo nsenye inzu y'abantu, ubwo wari kumwe. None se ibyo nibyo byari byoroshye? Woshye, none se wambwiraga ngo nsenye inzu, ngo neme igiti, urumva ibyo bintu wari byo man? Ok, rero reka mubwire. Sawa nyine, watangiye inzira nayibonye. Nizere ko wabyumvise. Sawa man, iciyemo bro. Jesus!